vibe side. Tuff gangs. Yeah. Sinishimira life promo. Gusa nshimuwa yinze nyemo. Umugisha ngenda ho nubwo ngaragara humuvumo. Sinkubwira byamese asinzwa verse za Bibiliya. Nakuriye mu gatenga nzimihanda n'amarimbi byaho. Amuriga twakuranye izi ribenga bakobwa n'ibyo manzi. Izina ryiza ry'inkanku n'ibyayibujije mu ruho. Gipangwa turukamo cyose nawe ushobora kuba nkuko. Icyo zigato ziriho fo zirimo bo kuyuhoraho. Sinega iminsi abana b'ingaga ndakubwira ko bishobora guhinduka. Ushobora kuru wakavuna abo washenuye barafatishije. Gushinga itani ifungwa ntibaruhira utazaho bituma. Uhindura isura, maraya ko karakenesha. Mareka Jibril aha Tuff ibasha y'iyi mission. Ingingo ya mbere igira iti ntuzagira ubwoba uri kuri action. Nanga umugani ugira uti aho umutima ujyanitse ntiriva. Uduca intege cyane ugaho morali gaga gusa. Imiryango yakatiye abana icyo basangiye ubu ni umwuka. Imigambi bafashe simwe bamwe inzozi ni ukuzakizwa ari husa. Isumba byose ni ngere fesi nazo zirashira iyo mbona iyi game nta change. Amajwi ari mu mpanga n'inzu y'umusozi wayumva. Kindani ni za tekirizi baduhuma amaso ngo tutayoka. Yeah, the street is up. Uru kumuhanda isasa. Amaraso namwe ariko game ntiduhuje. Aranyishisha kubera uko nsa. Aramenye ntiyumvira uturimi nk'inzoka. The street is up. Uru kumuhanda isasa. Amaraso namwe ariko game ntiduhuje. Aranyishisha kubera uko nsa. Aramenye ntiyumvira uturimi nk'inzoka. Yo, Nietzsche, yeah. Mu gishanga gahinda gasaze. Ntekereza ku buzima mbayeho. Nishyizemo ariko nisanzemo njye n'abasangira ngendo dushavurana skinny kuri yorodani temba inkaba ingaruka z'akahise njye zasigiye inkovu imisozi yararebaga ubutaka bunyunyuza yapfuye nawe utayiryaho akariho karavugwa ko nagiriwe impuhwe nk'izabihehe nyuma y'uko nyamunsi yanze kumira bakirwa mu gitebo ntazi iyo ngana kumve ni ku isoko ry'impomo rimusambira ntiwari kumenya inguge umuntu cyangwa impundu imibiri yuzuye ubwoya imisatsi yarabaye indwiri uko navuye iyo nanjye ntumbaze nibonye KGL mu gutuza imbaga aho tugafata tukaramuka biratinda ntibyahera Tuff Gangs iravuka irakura Rwanda ugeze aha rap ibonye ijambo Mabipure bawe mwitera ari umunyago dore icyo tuzaniye igeno nyarwanda ribaye rya dede demeye ndagoswe ariko inzige tungana amarumbo bateswa n'imvugo batwaturiraho imivumo misi ya nyakamwe baramwenyuzwa no kwivuzaho tabiya z'abantu aramu ziratwa oriyanta fayiti niba ari nanjye ugango ozi mu nzwa zigari kibuntu yarwanyije umwijuto w'abadage tungana puwesha indurunda cyayo umunwa ku bw'agaciro badutesha ndengera utamire simutakambira kunetesha genyera kisi na siyasa nzajya ntera uzanetesha ipapu zacu barayomba Mareya zawe bagatomba Promini mu njyana z'ukumungano wacishura umafu kuki batwishisha Tuff ari ntawe twihisha icwanga rye ryatanze umuzehe kumera imva ashaje nshengurwa naho mbona bagize rubanda ibikoresho mbabazwa na roho z'iminja zikurira isheni batwite ingegera batwite abashingirira Top 5 side Tuff Gang don't give a fuck we dance with the devil pickpocket n'agace narambiwe niwo ubuzima atariho twiciwe mu nzu atatifuro nyoko hari kera ntakavuyo kariho punkies Ndi umupfumu rya Gisha rambuye nshira mu kiganza nshira kuri na vigeta Inama iraza ntuma ganja puste nyinshi kwa kiyose Birenze igrade rya pusha pusha ushaje unazwi n'imihanda N'amateka disciple nika medita Fezi nkandika Pawe na kunyaze ponye ziribwa bango kuri matora mama ushaje Tunga ijisho ry'agakembe impande zanjye nsesu sutamye Histoire za troncome Uzakubitwa izasagutiye igihomora fils de Marianne Semwita utitiniraho The hip hop ujyabi shyamba nkaba aswat kurayishe ni Grobin Ali kafiri nkawe suna ngo ukegete umuti w'ijosi Umar Mukhtari indwano ntagatifunga usiga hufi ninini utari incumi warye funi rupoke eshatu ku itama wanga twipusi nigura honda pe hip hop yefu ariko sinyurwa kwizini ya ordinary mugo ndateka kamuflaje mu bipeti by'imihanda nshuka igiciro cy'iyo air force uhasiga life la polisi kaza duhubuka leta imirufinda mamu Umwana mbyara nkunda ndera nzana pfira ntwari wanjye dusa Karimi k'inzoka fuck me tuku n'imbugu ndusha Byaje gucya ndagufira fuck that dudu Dodo wa Maximo Bakuru bacu still bambika
mishumi chija monyo Tufaya mena kukwika siva evidence Kapiro kusanga morga tite sniku kukaiko Puri miyonga nyigu tao Jiendu ranyeshi shaku peru konsa Top gangs Kapiro P Rapid man In the street is up Urukumu handi sasu Amarasu namariko gang